mubonye bikora urera impfubyi zigakura uha abapfakazi guseka
umutima gatera buhoro urupfu ruri kurembuza gitare wacarakora ni rudakangwa imisakura ingamba zimishi mituku hari ababyeyi bari muri iteraniro ngo bazamure ibiganza mana yacu ishimwe haleluya gitare wacu arabikora shyiramo amashyi y'urukiga gitare wacu arabikora gitare wacu arabikora Elohimu gitare wacu arabikora haleluya gitare wacu arabikora nzara yaje gitare wacu arabikora Guma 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 ti guhimbazwa Imana ishimwe
iki mana yacu ishimwe si ya none igize gute irasanzwe ngirira umuntu mwicaranye ngirira umuntu mwicaranye ngo gahunda nukubyigana Yesu yavuze umubare w'abantu babiri ariko hindukira urebe mu iteraniro turenze uwo mubare icyo ni ikimenyetso udashakishije n'ahandi no mu bahanuzi ko Yesu ari hagati muri twebwe kuko yaravuze ngo babiri bateranye mu izina ryanjye nzururuka mbara mbwirira umuntu umwegeranye ngo ntagucike ntagucike kubwo ibibazo ufite ntagucike kubwo imitwaro wikoreye ntagucike ku madeni ufite ntagucike kuri karede ufite ntagucike ku marira ya mwijoro umaranye iminsi ntagire gute ntagucike ntagire gute ntagucike hari ijambo rinjemo rivuga ngo kumanyura kugira gute kumanyura Yesu ari kumwe n'abantu benshi arababaza ngo mbese baraza baramubaza ngo ko abantu bashonje habaza se ngo mufite iki ngo ni imigati ingahe ingahe n'amafa ngahe ngo Yesu ashyiramo sisiteme yo kumanyura ngo bararya barasigaza ngo ndetse basagura n'iki ngo yahagije ibihumbi bingahe ngaho mbarizo abana n'abagore Yesu akumpera umugisha Yesu akumpera umugisha ngaho hindukira urebe muri iri teraniro undebere n'ibi bihumbi bitanu biri ufite kwiheba ugukura hehe ko Yesu yakoresheje imigati ngahe agashyira muri sisiteme yo kumanyura agahaza abagabo ibihumbi bitanu abagore n'abana babo batarimo mumbwirire ngo wigire ubwoba koresha sisiteme yo kubyigana ntagucike Amen. Genda umva wabyigana ubashije guhaguruka wabyigana cyangwa ugakoma mu mashyi. Kigana ukore kuri Yesu, niho hari igisubizo cyawe. Kuri Yesu harimo byose, kigana ukore kuri Yesu. Kigana ukore kuri Yesu, niho hari igisubizo cyawe. Kuri Yesu harimo byose, kigana ukore kuri Yesu. Hariho umuntu witwaga Zakayo. Yari mugufi cyane yumva inkuru za Yesu arabyigana cyane ashaka kureba Yesu ariko biranga kuko yari mugufi cyane yurira igiti Yesu aramubona aramubwira ati Zakayo manuka uturuka kuko uyu munsi ndaza kurara iwawe Yesu ageze amuhindurira amateka bari barambuwe barishyurwa iyo Yesu ahageze byose arabihindura bigana ukora kuri Yesu niho hari igisubizo cyawe muri Yesu harimo byose bigana ukore kuri Yesu bigana ukora kuri Yesu niho hari igisubizo cyawe muri Yesu harimo byose bigana ukore kuri Yesu nta mashyi numva Sinumba Aho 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 Ara wa isira hari wa Hari ho nundi wowe yari umugore yarafite uburwayi abumaranye imyaka myinshi yumva inkuru za Yesu kwari bunyura ho hantu arabyigana cyane ura kuri Yesu ako kanya cyabo yarambaranye imyaka Yesu aragihagarika kuko byose abishoboye nawe mu bibazo byawe bigana ukore kuri Yesu we bigana ukore kuri Yesu niho hari igisubizo cyawe muri Yesu harimo byose bigana ukore kuri Yesu we bigana ukore kuri
Soma kumasi fuga ruke hano abantu bakiri imbere y'Imana haleluya abantu biteguye kubyigana cyane haleluya ariko Yesu araryoshye ariko turebe abantu bagiye kubyigana yawe data we samura Yesu wacu biganza kumanyura gusa kuki yewe data we stiko testas shatita zo petiko hanistide maize de brasi imani tabare gira gutse igirire gutse ye sentima do preservo aiwe Kabiri ibyeri ni hejuru ya byose cyangwa ntitabaza Yesu aseruka cyangwa ntaseruka abashi imbere y'Imana haleluya haleluya Imana iboneke
yigirire gutya iyi mana iboneke oya iyi mana yacu iboneke iyi mana yakize cyangwa ntise izuba bihindutsera mubonye hariya batare bakandagiye umwana sijye mbyambabwira mujye mucunga abana mugiye twashyizeho ko abana babyina nta mwana mbangikeneye mu kibuga uko wabungana kose twageze gutya erega muhimbaza ntugatinye kamera ku mashini n'ubundi amateranira bari guca online zose yaba ari ibibaye biba biri kunyura hehe ugiye waje gusenga ajya wibera furi rero twaje guhamba iki amen wirekure se singabariya haleluya amen ariko kanoko ya wisengera ukuteranye n'abari hanze baba bageze ute kabiri abasasa abafande babiri barimo hano bose kwa bari gusenga haleluya tuba twashe gusenga kandi tugira ubwenge mu cyumba hano ibyumba byinshi muzi grace se tugira ubwenge tugire gutyo umuntu utanshinje ubwenge ariko umuntu ucinje ubwenge mu guhanura agire gutyo nurana ubwenge ijana mbese nimba ari ikintu na defandiye ni ibintu by'ubwenge mu guha mfite ikanzu yo kudefanda njye narangije kwandika igitabo nara defanze nagize nte kwasoma by the way narize ndenza n'amashuri nigana yandi bita za dogito kandi ndangije nda defa
Amen. Umuntu wese yiga kugira ngo ibyo yiza abikomeresha aba. Nimba uri dogiteri w'indwara, ndi dogiteri w'imiti. Ndi dogiteri w'imiti. Umuntu arivuga hano ati ndi dogita, ariko ashobora kutatubwira ibyo yigiye. Rero nange ndi dogiteri w'imitima, ibyo nigiye nibyo mbafashisha. Ibyo ni ibintu byatumye njya mu ishuri nibyo ngiye mbafashisha. Umva ntara defanze mbewe. Si Benny Tasty de Brestance. Papa Bebe, de Sti de Bray, what would you mean? Shaki ti. Amen. Kandi nibari biri dubiyema. Titi kosala siti. Uri man. Abantu barimbara Imana, haleluya! Dusome, dutangirira didi kudida ku murongo wa izidi bidi kontre shantoma haradisi nima ngo eni kotisi diba fostine niba ruhi disi nima ubusa kandi diko Amen. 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 Aba kostinima. Kandi nibazabyara abana. Nibazabyara abana bakubona makuba. Api. Reka dusubiremo. Noti kasinima. Ando pe kosti de braj. Makumyabiri na gatatu haranditse ngo. Amen. Nibaruhira ubusa kandi nibazaruhira ubusa kandi nibazabyara iki abana bakubona amakuba. Yego. Haleluya. Yesu. Komeza sha. Eka komeza. Ntibazaruhira ubusa kandi ntibazabyara abana bakubona iki amakuba kuko bazaba ari urubyaro rwahawe umugisha n'Uwiteka hamwe n'abazabakomokaho 24 hindukirira umugenzi wawe umubwire ngo mve ijwi ry'Uwiteka Maze ubwo bazaba batarantabaza nzabatabara kandi bakivuga nzumva Hele sokele dota Dekini wayamando Hene brore vosile Kandi batarantirute Bataravu Zati kosi de besti deva Nzudi baistansi Silimaya dota Nekitali waya do telefo Ene mazatai Ene sikitili waya dotai Torevo siwaya mando Ene mozetai Abantu baje gusenga Ntibaruhiye ubusa Kandi bataratabaza Uwiteka yamaze kumva Mwikirize Naririmba Nakomeje kubyigana hariya ndumumiriza ndumumiriza ariko mbabwire twarahamagawe Mpamvu mubona tuticara muri biro tuticaye muri biro z'amashuri twajya no gucuruza Sinahera ku 300
umushinga se abantu bakoreye imana ntibazaruhira ubusa kandi ntibazabyara abana bo kubona makuba nagira ngo nguha makuru none ahangaha ubwo wicaye ahangaha uri kugirira n'abawe bazagukomoka ngo abantu bakoreye imana nibagize gute ntibaruhira ubusa abashatse n'abatarashaka ababyaye ndetse n'abazabakomokaho ngo ntibazabyara abana bakugira gute bakubona amakuba bivuze ngo gukorera imana kwawe bituma n'abagukomokaho babyungukira reka reka mbaze nibwirira umuntu hanyuma gahunda y'amandiko mandiko mandi do pese trai ne siri wayadotai ne kitali wayadoperefu ngwino hano ngwino hano seri wayadoperefu si wayamana mani irambwiye ngo cyo bita kwisiga ubusa urakizi kuba nta na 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 topi riwa ya dota na zeri wa ya do perevo icyambere cyo nizo perevo si wa ya mando mani irambwiye ngo lesiri wa ya dota n'uwagiye uvu akamo hariya udafite ubusobanuro bwo kuba wajyo pezetrai imana irambwiye ngo igukuriyeho umwenda w'urwangaro ezereto pelevozetrai irambwiye ngo nkubwire ngo kandi ntago uzasazwa na Come rimana massi ngo izinza amateka ashaje yego isingo ya mateka mashasha izinza amateka ashaje izinza amateka ashaje izingo ya mateka mashasha abantu bamenyereye ko
urya ruko wavuye ku kiyede ariko ayo mateka ijuru Yes, ashimwe. Imana irambwiye ngo ikuyeho. Ikuyeho impanuka. Igukuriyeho impanuka. Kandi mbonye hari dosi yifashe irangije irayubika. Hezeli wayatota. Irambwiye ngo dore. Nubwo bateranye. Bateranye ihagaze. Enezo tayi brolevo. Ene kitali wa yadotaye. Ikuzani ya makuru. Ene sili wa yado brolevo siwa ya mando. Koze ligelevo siwa yadotaye. Kwicho yanditse kubuzima bwawe nta mwana w'umuntu uzagisiba. Irakubwiye ngo komera. Ugwize imbaraga uyikomezeho. Nta mwana w'umuntu uzakubarira iminsi yo kubaho. Uwiteka aragufashe. Tuzamurira iyo ndirimbo turirimbe. Imani zinga mateka shaje Imana izubuzima bwacu intambara turwana izimenya ha zinga mateka shaje dore zinguye amashya ku buzima bwawe Imana izubuzima bwawe intambara urwana irazikurikirana dore zinga mateka shaje zingu kubuzima bwawe narazinze amateka mabi narazinguye amateka meza narazinze amateka shaje azinguye andi mashya kubuzima bwawe narazinze amateka mabi Zinza mateka shaje azinguya ndi mashya ku buzima bwawe Komera Imana mashikumbe Imana ishimwe Haleluya
zamuri biganza bya hejuru barazinze amateka mabi barazinguye amateka meza barazinze amateka shaje barazinguye twayikomeye amashyi ariko abantu bavuganye n'Imana ko batazaruhira ubusa wakihanganye ukayizamurira haleluya garasi amateka mabi azinguye amateka mesa garasi arayazinze ariko azinga amateka mabi cyangwa byihorere azinga amateka edikosti mabi ahubwo azingura amateka meza ku buzima mumwikirize buriya arabyumvishe nziga nukora kuri yesu niho hari igisubizo cyawe yesu harimo zose nziga nukore kuri yesu we alelu ngerera gutya yo kabyara ariko imana iravuga cyangwa ntivuga tugiye ku destanse dogome tugiye kwinjira mu gihe kidasanzwe yesu ashimwe tutakose erekeza ibiganza kuri mamya myuziki erekezaho ibiganza erekezaho ibiganza tuvuga ngo imana mu ijoro igira ute imbaraga ni iki kwaguka bigura kuri we mu izina yesu atabare cyangwa ntatabare oya yesu atabare cyangwa ntatabare mama myuzi imana irambwengwije kwihesha icyubahiro kandi yesu arambwiye ngo biramenyekanye ko hatsinze amen iri hejuru ya byose iguhaye inzu ivuga ngo mpande zose urahari hano ibumoso iburyo mwamfashije tugahereza imana yacu icyubahiro nuko imana kandi irambwiye ngo ikintu icyo ari cyo cyose yavuganye nawe kirisito arambwiye ngo aragutembereje kandi agutembereje kubwo kumufatikasi nikaso demadope imana igutembereje mu buryo bwo kuyivugira iyari irambwiye ngo nta gihugu imana itazakunyuzamo kirimo umuntu uvuga ururimi rwacu cyane haleluya kandi estide bere vayisansi imana irambwiye ngo igaragaje kunesha imbere yawe nikastide bere vayigeri irambwiye ngo iguhinduye umwana mutoya rumva kandi edikostire burayi iguhaye ibishya irambwiye ngo iguhaye indirimbo nshya abantu bagiye kujya bumva imitima yabo bose ukabona yaruhutse mani iravuze ngo iguhaye amagambo y'ubwenge kandi mani ikurindiye umwana wa kabiri uko niko nyiringabo avuze nitasitide besitide mayigani ayi ndavuga imbaraga ndavuga imbaraga mbaraga z'umwuka we Baraga, Come rimana massi Alleluia Amina Hallelujah Girira Yesu wacu biganza gutya
imondo mva gitare yaje bundi bushya ibe ntibirakomeye ni kasi adopesti de go ni cinema kono mva dance yaje yaje we yaje yaje we yaje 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 we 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 murambura ibiganza duhereza imana icyubahiro iyi bizigira bisaba inkogo turugamba rugeze mu mahina yego ubutayu bugeze isaduka imisozi igeze irindimuka ntiwumva igihe imbavu zabarwaga n'intoki nda yarafatanye n'umugongo iyagize gutya ikatuvunura ahantu twarutuje izindi ikaduha gusa neza harimo n'abantu bambaye congo mu mibyizi hari n'abantu batebeje mu mibyizi iyo ngiyo yatuvunuye ahantu iyo ni iducundi dushakamo amavuta ari bwo buhamya bw'ejo hazaza uziritswa ku musonga w'ikibazo amazi kidodo kikakudiha kazingura amateka haleluya haleluya nitwa ntirushwa amaboko angekeri nitwa ntirushwa amaboko angekeri mana yarampamagaye nanye ndayitaba nshimye imana ko mbashishije kugera hangaha ndo mubyeyi mfite abana bane Kaliza Any Music Sangwa Le Gospel Music Umwiza Keri Kala Music na Mucho Dola Music ubundi mama yewe Imani wa homogeshe twari komeye amashyo kabyara ngo mwese mwumva kazi bakora mu rugo ndi kubabaza mwese mwumva kazi bakora mu rugo iwabo ni umuziki n'umugabo ni papa music ni mwene gihome ntimumuze urana umudamu wa mwene gihome bose bazirika iki imana ibahaye urubyaro mama music papa music wa mbere music undi music wa gatatu music wa kane music ariko twayiheraje icyubahiro shareka mbabwire imana yakigize ite irashoboye tuyiramburira ibiganza yagize neza imana ni inyemba raka nanjye rero ngiye kuzabakirira hirindi zina amasengesho reka njye mvuga ni uw'amahirwe disa nk'uko ari byo nkora ngire nte se ko byose njye mbikora yaba ari uguhanga cyangwa njye mvuga nti mana ishimwe njye singana n'abashobora kire kubumbajije bantu bakobwa singe amenya amazina yabo njya kuvuza nkavuza uwasigaye ntabwo nkubeshye pe ni ukuri njya kuvuzwa ugasanga navuje umwana wasigaye kandi uwo twajyanye niwe nakavuje abo nkavuza uri mu rugo urumva kubera barakurikirana ni ntahekana bajya kwitiranwa nta masura niyo bambwira ndeba inzobe nkamenya uwaje mbere ni ukuri ntabwo mbabeshye niba naburi urumva ukuntu uriya mubyeyi yabivuze nanjye ni nka kuriya bafite izina bahuriyeho ariko kubivuga deka ndakura nka mfite shimwa sharomo ngukije mpu ntabyo nshoboye murakose amen nzajya mfite shema nkagira sharon nkagira sharomo nkagira na shami rero njya kuvuza sharon nkavuza sharomo nibibaza ariko turashimira gitare rata amen rero urumva rwose mu by'ukuri imana ijye ibaha umugisha urumva pe bintu dukora tuba twaranabiraza abana imana ibishimira abera b'imana amen
kongera haleluya kongera tuvugane imana muhiki baragana iki twakiriye abasore babiri batwakirira abashyitsi basore babiri bo muri groupe batwakirira abashyitsi boka bizara mani bahumugisha mwishi amen imana yacu irahari cyangwa ntihari oya imana yacu itabare cyangwa ntitabare ese mwaje gusenga ngo tuyigirire gutya cyangwa ntabwo muhari haleluya haleluya kongera haleluya kongera cyane haleluya abashe gusenga haleluya imana ishimwe imana ihabwe iki imana ihabwe iki aya mashiwe aya mashiwe aya mashisha ewa aya mashiwe mashi y'ababyeyi mashi y'abagabo mashi y'abakobwa ewa aya mashiwe ewa aya mashiwe ewa aya mashiwe turi kwakira abashyitsi ntabwo tumbasha turi kwakira abashyitsi turi kwakira abashyitsi turi kwakira abashyitsi abantu ngiye kuzana bari abantu b'inyuma urihangana n'injya ngukora aho uhita ujya hariya uriya muntu ari haleluya kongere cyane haleluya kongere cyane haleluya abantu twaje gusenga haleluya abantu bafite amaboko haleluya kirazira kuba waje gusenga ukabura ikintu ukora mu nzu y'imana ufite amaboko ego yesu mwami murahagarara mu kanya ainda vuga imbaraga imbaraga we imbaraga sha imbaraga z'umwuka we imbaraga z'abasenga imbaraga z'abagabo imbaraga z'abasore kwakiriye abakobwa batwakirira iki abashyitsi imana ihabwa icyubahiro tuvuga cyane ngo amen abantu twaje gusenga amen kwakira abakobwa batwakirira iki mana imbaraga we ndavuga imbaraga ndavuga imbaraga imbaraga z'umwuka wera imbaraga z'ababyeyi imbaraga imbaraga we aya masaya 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 yesu we yesu we turi kwakira abashyitsi turi kwakira abashyitsi turi kwakira abashyitsi turi kwakira abashyitsi amashyi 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 yanyu tuyakora abana mubakure hano mujye kwicara hari inyuma muzane intebe zijye hano mwese muhaguruke mujye kwicara hari nawe ucunge umwana kuko urabona akagenda nibyo ngo ujye kwicara hari aya mtu yakome mani ibahe iki twakiriye ababyeyi twakira ababyeyi batwakirira iki abashyitsi
mwabibanye ko natangiye kurobanura wihangane n'ujye inyuma ubyakire gutyo mbere y'Imana no kugira ute kije cyose ugira ute abarabimana amen aya mashi we aya mashisha abandi amashi abanzeyi batwakirira abashyitsi batwakirira abashyitsi batwakirira abashyitsi batwakirira abashyitsi batwakirira abashyitsi batwakirira abashyitsi abateyisha batwakirira abashyitsi batwakirira abashyitsi batwakirira abashyitsi batwakirira abashyitsi amashyi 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 batugendereye amen ntabwo ujya kubyina abantu turi imbere y'Imana haleluya aya mashi we aya mashisha Yes, I want to catch on one. How many? Muramburi, we can't talk.
hasi we abashitsi muzamuke hano
mani bahu mugisha mwinshi cyane bagiye kutwakirira iki abashyitsi mani bahu mugisha turi gusiga inyuma aba nibo mu minsi zara bari abakozi b'iki imana rwose mwegere inyuma ho gato mutaza guhirima dore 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 sawa sawa aya mashi we amashi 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 twimanye uwo Yesu ishuri ibihumbi n'ibihumbi kandi sibanga barabizi n'ejo bundi yaraturame yaratwimanye uwo Yesu ishuri ibihumbi n'ibihumbi kandi sibanga kandi sibanga barabizi n'ejo bundi yaraturame kandi sibanga barabizi n'ejo bundi yaraturame dushyire impumu buri munsi iyo nibutse iyo neza Hallelujah! Amina! Hallelujah! Amen! Ndashimye Ariko ndishimye Ndishimye mu mutima wanjye Ndishimye Ndishimye Shimishijwe nuko Yesu ankunda Ibyo birampagije haleluya amen Jose haleluya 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 ndashima imana akureka imana uyu muntu anzi nkiri umwana ako none waje kuba umushyitsi haleluya imana irakora imana nge narayibonye nyibonesha amaso yanjye ku itariki 16 z'ukwezi kwa 2022 Imana yanyongereye amahirwe yo kubaho. Yampaye amahirwe yo kurera abana banjye. Imana yampaye amahirwe yo kongera kubana n'umutware wanjye kuko naramukundaga. Mana ushimwe uri mu ijuru ndagushimye. Haleluya. Twarokokanye haleluya. Haleluya. Hano harimo n'umuntu twarokokanye impanuka. Haleluya. Ndamushimye umushefu wanjye rwose arimo hano ndamuketi. Haguru kuvuge haleluya imana yaratuokoye haleluya haleluya ngende umugabo wo guhamya ibyo uwiteka yakoze ndi umugabo wo kubihamya kuko yankuye mu rupfu hari mu gitondo tujya ku kazi saa 9 z'ijoro hari ku cyumweru kuri 16 umutware wanjye yakoraga nyagatara ariko arasenga yadasenga mana asengere narapfuye Imana izaguhijuru kuko ibintu by'Imana izabiguha izaguhijuru ndabivuze muri aba bantu Imana izaguhijuru Imana izaguhijuru narapfuye Haleluya ngo tujye dushima abantu bakiriho ndi umugabo wo kugutangira ijuru Imana izariguhe narokotse kubwe kuwa gatandatu kuri 12 nagiye kubona mbona araje atanambwe turi kwirira ntise kuje iki gihe byabaye ngombwa konza naho mu gitondo nari kugira gute gupfa Usenga arasenga ngiye narasengera gaho ngaho niryamye ambwa nturarusakuriza mu gitondo saa 9 najya ku kazi narabyutse mfata telefone nagiye kwambara arambwa ngo ambara ikanzu ndende niwe kugenda ambaye utuntu tugufi ikanzu mba nayikubise umuntu igeze ku birenge aramperekeza angeza ku muntu wagombaga kuntwara tugeze mu modoka najyanaga telefone mu ntoki mpamagara uriya mama ni tugende tukugezeho ngwino tujye ku kazi namaraga kumuhamagara telefone ikira ku bibero nkahita nsinzira kuko saa 9 z'ijoro namwe murazumva twazengukaga tuvuye hano tukagigahanga gufata abantu
Kicukiro niho navuki ni naho nakoreye impanuka nturutsa Ariko Imana yavuze ngo baho ubaho Imana ifirinde isezerano ryayo ikarikurikirana mpaka ubwo ibyo byose byabaye mfite inda y'amezi abiri Ariko Mana ndagushimye Nari nsinzira ubwo twagiye gufata abakozi gahanga nsinziriye nicaraga imbere umwanya wari uwanjye rwose nta muntu wajyaga wumburanya Nagiye kumva numva imodoka yarenze umuhanda irimo irakubita Mba ndavuze keti we turapfuye twari abantu nk'umunani simbyibuka neza ariko twari nk'umunani abandi twari kubafata mu gatenga Ubwo ngubwo nagiye kumva numva ntangiye nari nambaye agapfukamunwa numva ntangiye gumeka ibintu bishyushye bisubira hehe mu mazuru kumbi n'amaraso agahanga kari kamenetse Shoferi na ubwo yarwanye n'iki no kugarura imodoka kugira ngo atayikubita mu manga gapfa yaragiye ayikubita ku ipoto nari nicaye imbere ipoto yahise yinjira mu modoka iraza inshwanyuza akaguru n'intebe ubwo sinzi ahantu umutima wavuye negera shoferi Imodo intebe yose nari nicayeho irashwanyagurika. Ngiye kumva numva ijwi rirambwiye ngo humura turi kumwe. Nta rugingo rwawe na rumwe ruzavaho. Mu bubabare tuzababarana. Tuzabana. Haleluya! Mana ndayishimye ntago ari ukubikaraga imbere bantu banjye. Ubu maze umwaka n'amezi ane. Ariko ndashima Imana ko yahabaye. Ubwo ijambo nibuka ko bampaye telefone mpamagara umugabo wanjye ndamubwira nti Sheri ndapfuye ati humura nta kintu ba ibyo nibuka barebye ukuntu baravuga ngo batujyane Faisari ni ukuri nari ndembye cyane ninjye wari gupfa gusa muri iyo modoka twabaye turi babiri uwo mu mama tugeze Faisari batera abantu ntago twabafasha nta makarita yo kwivuza nta n'umuntu uhari wo kugira gute wo kubisinyira ngo tubafashe kandi ubwo amaraso ngiye yarangije kunshiramo ariko ubwo nabisimbutse imodoka yaje kwiyubika hari umumama wahiye twakoranaga numvishe bavuga ngo bajya bafata inyama bakayitera hahantu umuntu yangiritse nateruye ka kaguru mu mushwanyu by'imodoka nteruye numva ni inyama nteruye Nahise nyifate navuga nti inyama bashobora kuza kuyinyomekaho reka nyifate nyishyire mu isutiye ndayigezeho ndabayishyire muri frigo ariko mana urahambaye narabikoze n'ukuri ariko ntabwo byemeye neza icyange cyarashwanyaguritse guko nihamburaga amasentire naye nambaye itako naryo rya iserivunika amaguru yose abiki ikibazo ubwo Faisari hari umu docteur burya ni byiza imana hari giye yohereza umu docteur wawe yabyutse ajya gusenga muri saa 10 ngo agezeho ngo imana iramubwira ngo yumve umuntu aramubwira turimo kujya hehe Faisari hari umwana wanjye ugutegereje ni wowe ushobora kugira ikintu mukoraho ihute yitwa Rise urasanga afite igikovu mu gahanga aturutse Serena Nuko bamuhanuriye bamubwira yabimbwiye nyuma yaraje abaganga bose barande bagabase uyu muntu yashwanyaguritse inda afite inda ntago twe twamushobora ariko uwo mu docteur yaraje ati nge namushobora kuko yari afite iki ibanga ndashima imana ntago byatinze abayobozi bacu barahageze baradusinyira baratuvuza namaze amezi ane Faisari ntwite nterwa morfine ninde muntu zizi Ni ibiyobyabwenge batera abarwayi barira bahora basakuza n'indu z'imorufine ni ikiyobyabwenge n'inkurumogi nibyo banteraga buri munsi kandi ntwite umugabo yarababwiye ati mwebwe ni mu mutere mwe kwita kunda nge sinasinyirinda ni mu mutere wenda zarokoka ariko ndashima Imana izisaha umwana wanjye yaravutse Imana nihabwe iki icyubahiro Imana igirinda umuntu ikamurindira mu bibazo ikamurinda twite n'ukuri imana narayibonye nayibone ntago nayikoze ahubwo nayibonesheje amaso yanjye muri ya meza ne namaze Faisari n'ukuri nambaraga pampa sonde n'ibiki byose ibirenge byari amagufwa yarataka y'ikirenge bari barashyizemo imishito ari ibyuma bihagazemo ariko uwiteka yarambaniye uwiteka yaranyumviye Ubwo aho naviriye muri koma naravu ndagenda ncamo gake navuze se mana ko wanyemereye ko nzabona buzukuru kubona nambaye impfubyi ndi umwana aba ni bo buzukuru wa Faisari ariko imana yabanye nanjye
umwana nukuri yaravutse arahari yitwa Sezerano bafite amezi hafi 11 eni uzuza umwaka nawe azaza gushima Imana azaza gushima Imana kuri 31 z'ukwa 7 ubwo nibiba byabaye atari kuwa 5 tuzareba ikintu tubigenza aze nawe avuga yego ntavuga ariko nana wareba azabavuze nukuri Imana yaraturinze ubwo aho nagereye mu rugo baranterura hari abantu babizi babaturanye naraterurwaga nk'uruhinja bakanterura ubwo sinzi ikintu mu rugo bari bari kuhakora umugabo aravuga ngo reka nze ngusiga hangange imvura nigwa se urabigenza gute uko nago nagiraga gute nagendaga ariko ubu nubwo bitaraza neza ariko ndashima Imana nubwo ntaragenda nkuko abandi bagenda ariko ndashima Imana ndashima Imana ko yanyongereye iminsi yo kubaho Mana uri mwijuru ndagushimye Mana ndayishimye ariko zikubuvuye mu bukodesha nibwo nari nkiva no mu bukode no kuri kw'Imana niguriye n'ikigega cyanye ngo nge shyiramo amazi nange numva ko ntabantu babaho bankoze impanuka sha Satani ntago yigeze yishima ntago Satani ijya yishimira uko dushima Imana Imana nigukorera ikintu ujye uhagarara hamwe ugihamye kuko hari byinshi TV Imana ikunda abantu bayishima ndashima Imana yo mwijuru aho igejeje ikora ndashima Imana niyo mpamvu nabwe uraho kamera urabona kamera abantu bwo tubadukora ariko ubu ndashima Imana ashize umwaka n'ameza ne ndahembwa mana ushimwe nago niyemeye abandi ameza tatarashira tigenda uje muri RSSB bagufashe ameza atandatu yashe bakagira gute bakakwirukana ntago nza amaherezo y'ibi bintu ntayo nzi ariko ndashima Imana wayihaye icyubahiro Imana nihabwe icyubahiro ndashima Imana mwababyeyi mwe nari nzi ko ubupfubye ari bwo buryana ariko umubiri uraryana nari nzi ko inzara iryana ariko umubiri uraryana abantu banjye uzi nari mfite ibyo ibimashini kimwe cyari kiraha ikindi kiraha yahoraga bisakuza ijoro rimwe abantu barapfa numva umuntu arambwiye ati haguruka usengera iki cyumba kuko nawe uri umugeni ndavuga nta jwi mfite ryo gusenga ubwo nari mfite amaraso bari banteye ahandi harimo serumu nagiye kumva numva umugabo arambwiye ati iki cyumba cya 2016 ni muri gira ubuzima umuntu uzakigeramo nta kintu azaba ubwo nange ubwo nari muri gira ubuzima nta kintu nabaye ndashima Imana ko yabanye nange ndashima Imana ko yanyongereye iminsi yo kubaho ubwo rero ituro ryishimwe ntago sinzi n'ikintu nabona natura Imana bise na simbizi ariko icyo nteganya Imana izakinshoboze kuri 31 nzazana ituro ryishimwe kugira ngo basi igina inavuga ati umwana wanjye yaranshimye ariko uzi kuba wari impfubyi ugasiga impfubyi noneho uzi ariko nari nzi yuko ari ngiye ubeshejeho abana banjye ariko nasanze atari byo kuko muri ya mezi 5-4 nari nsize umwana w'amezi 7 barerwa n'umukozi ari abakozi babarera gusa umugabo adahari nta muvandimwe nta ariko uwiteka yaramanutse araza abana n'ababana nubwo bitari bimeze neza ariko uwiteka yarakoze bantu mufite ibibazo nubwo uyu munsi bitameze neza ariko uwiteka yarakoze Imana iha umugisha Mana wa muhungu arihe ngo ni Ronjine Roje n'uyu muhungu umugabo wanjye yaravuze ngo ni abahungu iyo bagiye kubyina avuga ngo abahungu banjye bagiye kubyina Imana ijye ibaha umugisha ijye ibaha ntimuzacumbagire mujye mu Imana ikunda abantu bayihimbaza mujye muhimbaza Imana Mama Grace niba ari Grace sinzi Imana izaguha umugisha kuko kuyobora kuza nuko hari icyo bakubonyemo babonye Imana bakubonyemo Imana nageze ahanga amaze barampagurukije ndavuga ngo hano nabonye Imana sohotse ndavuga none se Imana ko nshaka kuzashima Imana ura ntagwa umuntu umwe mu bantu twarokokanye nta kuntu ntabitanturutseho nta kuntu yazaza hano ubwo nari nanditse agapapuro kwa 5 ko ndi bushima Imana nuko riko Imana yagiye kubona mbona yice muri uru ruhande ntago nigeze muhamagara ngiyewe gusa narafite ndufata ndaruca umugabo nta nubwo araziko ndi bushima Imana ndavuga nti Imana niki ngiki ukoze kirahagije kuba ngiye kuvuga kuri umugabo ukiza kuri umugabo urokora hari umuntu ubizi inkuru mbarira ni gituba abantu banje
ariko warabiza ukuntu byari bimeze nawe yirirwa bago zikwirirwa bagwa nk'inka twebahora batubaga ariko turashima imana turashima imana ko turiho imana yaratuzigamye navuga byinshi ariko reka ndekeraho uwiteka akomeza abane namwe turaryishimwe nzarizana muyimpera icyubahiro imana yarakoze ariko mwayihereje icyubahiro ukayihereza icyubahiro kwi imana yagize neza Yo miti barayinteraga nagize prekaramusi barayinteye nange mfite umwana w'amezi ane ndi muri kabiri yese hashika mu mugi mama aranyoberwa narabyimbye meze nka cyanzabirinda cya kintu bamanika mu myaka ngo inyoni nizi kibona reka dahumeka mama yo miti ndayizi ngewe yarambyimbije ngeraho bampera serumu mu birenge dore inkovu ngiyi hano bagashyiramo serume kuko bajyaga gutera mu kaboko bakabona bahateye batera hano bakabona bahateye imitsi iragenda irambyimbana iranafunga amaraso umva bigatrika yo kumera serume mu birenge nagize prekaramusi yo miti ndayizi nirwa meze nk'umusazi ntekereza umwana nasize w'ameza ane nanera miki yari afite ane cyangwa natandatu ntwite n'undi witwa nunu ayiwe tuyigirire gutya ewe hafi imana yambwiye ngo sintumire umuvugabutumwa niyo mpamvu mubona nta muvugabutumwa ubwiriza uhari yambwiye ngo uyu munsi haraba amashimwe nari nayobewe aho bigira ute natumiye umuhanzi gusa umutone wase amina muto banguka arihe cyangwa yashimye banguka mutoni wa samina ndasaba gushima imana ishobora kuba ari iyanjye tu ubaye atari iyanjye nkavugishwa nya atari n'iyanjye mpe nkorewe Grace ndamusemurira yitwa umutoni wa se amina nkuko Grace abivuze ubushize yashimye imana kubw'ibintu imana yamukoreye ikabinyuza muri grace ariko yari yibagiwe kunshima ni yanjye tu yaje hano aribwo bwa mbere ariko ataraza hano ngo nta joro na rimwe bwiraga ataraza hano nta joro na rimwe bwiraga atarizi ariko avuye hano guhera iki gihe ntarongera kurira tuyizamurira icyubahiro imana yagize neza yesu we ushima gusa imana ijye mpa umugisha Grace kumpa impano regera mikoro neza mwa Grace yifuje kumuha impano warakoze imana igihe umugisha ndawakiriye kandi arankunda ngo nimuhobere imana iguhe umugisha mwinshi cyane yewe data we iyi ni iyanjye se mwayikomera kuzi ko wewe uzi tuyikomera amashyi imana nanjye nyitayeho imana iguhe umugisha mama ntabwo mbereka dore ko mwamenyereye ko ndi kirahinda ntabyo mberetse akareka oya ntumfashe yewe we tuyikomera amashyi ni ukuri imana yarakoze yewe data we nitwa Manishimwe Emmanuel ndasaba gushimira imana karibu washimye ni wowe ni ka gapapuro utari wabonye twasomye imana ishimwe ariko yemwe yesu arahari cyangwa ntahari Emmanuel arashima karibu
mana yarakoze kuva nayobora icyumba nubwa kabiri ntuye impano umudihe uraza nyuma y'iyi mpano haracu wambaye Alleluia. Alleluia. Nitwa Simon Emmanuel. Nanje nje gushima. Imana yagize neza. Ubwo mperuka hano gushima. Bari baranteze ibintu. Yego. Nabasha gutambuka. Yewe kuburyo nifuzaga no kurya nkumva ntabitekereza kuko ntashoboraga gutambuka. Yo. Usana hizo umuhigo ndaza ndawuhigura nyuma ndaza mpiga undi muhigo ndavuga ati mana ndi umutekinisien nari maze amezi agera muri atatu mba mu mujyi wa Kigali kandi ngomba kurya afite munsi y'urugo urumva ni ibintu bigoye ariko ndavuga nti mana nifasha nkongera ngahaguruka ndi umutekinisien nkongera ngahaguruka nkagenda nkajya mu kazi nzahigura amafaranga mu bitanu nkuko nabivuze umpere imana amashyi ikindi shimiraho imana nicaye hariya abandi baritangaga hano noneho nakurikiza uko ari konjya ari kuvuga ko abantu bicaye hasi bagati uko nanjye mbore intebe imwe aburuko nabigenza bitewe nuko nari ndwaye ntari kubasha kwaguruka rero iyo ntebe nayo nayizanye umpere imana amashyini mpone cyo nanjye gushimira imana yewe ka yewe ka yewe habwo umugisha muhungu wanjye oyahumura na kandi nikaze mu izina rya Yesu ntuzongera no kwicara mu rugo reka ugende usibe waje gusenga gusa tuyikomera amashyi yo kabyara hanyuma iyi imana yarakoze nubwo kuhaguruka ngushime ariko Yesu yarakoze amen nukuri ndagira ngo nkubwire ngo tuvuze imirimo y'Imana uko tubibona mujye mwihangana simba ndobanu uyu muntu ubuguze intebe abakwiye kwicara pe sibyo aba protocole bajya babafata mu mutwe hari nuwaje yizanye ari hehe Imana iguhumugisha waje uyizaniye rwose bajye umva niyo wicayeho rwose umva nawe Imana izagi ntaguzaburaho wicara ariko umuntu wayizanye ntagahagarare ngiyewe nzajye mpagarara ariko umuntu watuguriye iki intebe ajye yicara pe Imana izajye guhumugisha nubwo yakicara kurubaho ariko ajye agira ate ajye yicara Imana izajye bahumugisha Yesu ashimwe numvise bambwiye ngo hari uwahiguye ebyiri Imana ntabwo nabyumvaga sinari impari Imana ibahumugisha mwinshi cyane ndetse n'uriya mupapa buri muntu wese wahiguye kuri iki kintu n'abandi batarahigura ndabizi bazahigura turacyafite ikibazo cyo kwicara ariko Imana izabigira neza turabyizeye hanyuma dugiye gukomera Imana amashyi ya special amashyi iki shyushya ibiganza byawe shyushya ibiganza byawe tugiye gukomera Imana ya mashyi Imana yagukirije abana Imana yarakurinze Imana yakurinze gusohorwa mu nzu nkanje yewe data we ubahambonye Imana amen Imana yarakuze amen rimwe kabiri gatatu niyo irashoboye Imana yacu irafatika si pirate irasobanutse ntikabura icyubahiro twagize ute kwateranye izamurira icyubahiro ntikabura icyubahiro abagabo bahari abasore bahari abakobwa bahari ababyeyi duhari ntikakibure Imana ishimwe tuvuga cyane ngo amen duhesheje umugisha abantu bawe Mana buri muntu wese ugize icyo akora muha umugisha kubwo kudushyigikira kubwo umurimo wawe izina ryawe nirihabwe icyubahiro kandi buri muntu wese umwiteho muramburira ibiganza ku manywa na nijoro uwera wa Isiraheli mbatuyeho amafaranga niko nsengeye n'abatagize icyo babona umutima urakunda ariko mufuka biranze abo bose ubaha umugisha ni mu izina rya Yesu amen Imana ibaha umugisha amen haleluya kongera cyane haleluya zamurira Yesu wacu ibiganza haleluya reka twakire mama music atugezeho indirimbo amen hanyuma nyuma yaho ndababwira igikurikiraho Imana mu ijuru ryabere baho umugisha nyamara ibi bintu Imana iba yarakoze biba bivuze ubutumwa yewe Imana yarakoze amen
ni karibu rwose tumwakira tugeze hindirimbe eshatu ibi bintu sibyo noneho mukanya rero mukanya mayimpano mana we mayimpano mana ubu mfite ikibazo rero ndumva nasohoka nkarebamo rwose ndi kumva kuba nicaye ntararebamo hano hari intebe we mama ntuza amadivi amadivine ngwino ufate zino zo ku ruhimbi uzishyire hariya abantu bicare amen ikibazo nindebamo ndabivuga kandi kumva ndatuje ntago ngiye kukubeshya ndi kumva ntatuje kubera ntararebamo ako reka numva ngo nindebamo mbabwire ntabwo nkirebyemo amen ariko ni ukwihebe data we undi muntu wigeze umpa ikintu kikanyura ni mamake yitwa butoya yitwa bukuru mwitwa butoya amen ariko rero nta mpano ndarebamo pe ngirira vo ndiburebemo ntabwo mbivamo mwihangane mana ibahe umugisha nyamara rero imana izaza bafure byacu nta muntu wadutwerera akatugurira bafure tureba abantu baramfasha tukagura bafure habe n'umwe nta muntu uramfasha ngo tugure bafure ego